abumva radio Rwanda mwiriweho. Uyu mugoroba twabahitiyemo umukino witwa impumuro y'isano. Uyu mukino ntitwawuhisemo kugira ngo twongere agahinda k'abana batagira base bazwi, ahubwo ni ukugira ngo ufashe ababyeyi barushaho kugira uruhare n'inshingano bafite mu bo babyaye. Mukurikire umukino. Niko se Kayite, umwana amerewe ate muri iki gihe? Amerewe neza. Nawe wabyiboneye wowe witegereje. Ako asinziriye kubera urugendo mu modoka, ubundi aba yadukubaganiye bigatinda. Kuva Butare kugera inaha Musambira ni kure yananiwe. Harya yitwa Ndera? Yitwa Kavamahanga. Ese ubu ntagiye kugira imyaka ibiri? Azuzuza ibiri n'igice mu cyumweru gitaha. Se buriya ntashoboka ngo akareba ntitwumve? Oya, hariya ni hafi turanahareba. Ese tagisi yawe kuri hano tukufanye ryari? Wagira ngo naje mundeba, nibwo nayo nkihagera. Buri gihe nubahiriza amasezerano ngewe. Ese ko ntakubajije butarumerewe ute muri iki gihe ra? Nziye kumerewe neza. Yewe, merewe neza se byahiye. Ni ukubaho buhoro buhoro. Ubuzima bwo mu mujyi wa Butare murabeye ku bantu nkatwe tuba tudakorera amafaranga. Mu Kigali se mumeze neza? Mwumvise ko mwana akomeye. Bimeze neza ra? Ndaho ndakomeye. Kwara kwivugira naho bundi biragaragara. Ntimurabona umufasha se? Oya, ndacyabitekereza neza. Babagiriye icyizere kuba mukiri ingaragu ntibigifite umwanya kuri mwe. Ubwo mugomba kugira vuba. Ubundi bwo ni ngombwa. Maze rero Kayite si. Ubu ugomba kuba wibaza impamvu nagutumyeho ngo usange hano Musambira, hanyuma nkakuzana kuri uyu muhanda. Reka ahubwo byambere urujijo cyane. Nibajije impamvu yo kunzana mu muhanda w'icyaro kibisi nk'iki biranyobera. Nibyo ushaka kugusobanurira nyine. Mu gihe no kubizambya, munyicaza hano mu byatsi. Rero ni mu bihuru. Ahubwo nimugira vuba mumara amatsiko. Ndabyumva ugomba kuba wibaza byinshi. Gusa mbaje kugushimira kuba waje. Kuko byerekana icyizere ufite. Nta kuntu ntabagirira icyizere kandi mwarampaye imfura. Nubwo. Nubwo bitari mu nzira zitunganye. Ubwo nibyo ushaka kuvuga ndabyumva. Nk'ibyo. Ndabyumva. Ibyo byose ntabwo twabanye nabi kuva tugitangira kumenya na gitangira kwiga muri kaminuza y'Ubutare. Kandi na nyuma ho mpaviriye ntitwigeze duhemukirana. Gusa muri iyi minsi ibintu bigomba guhinduka. Bihinduka bite? Wese ntubyumva? Ego, niyo mpamvu kuva aho muboneye umwanya ukomeye mutongeye kunsura cyangwa munyandikire? Wabimenye rwose. Menye ibiki? Umwanya nahawe ubutuma abantu benshi cyane cyane abo mu mujyi bampanga amaso. Baguhanga amaso? Ibyo nkoze, aho ngiye, uwo tuganiye ahagaragara, byose babibona vuba. Ni nayo mpamvu nahisemo kutubonanira ahantu nk'ahangaha hitari uyu muhanda. Ego, urashaka kuvuga ko amaboko atareshya rero? Wabyivugiye nibyo. Ntakirishya rwose. Ubwo ntashobora no kuramukanya urabyumva. Kiri umunyeshuri byari byo. Ariko aho bampera uriya mwanya byabaye ibindi. Ko byabaye ibindi? Byabaye ibindi. Ibiki se? Ibyo ariko ntacyo byari bitwaye yaba tudafitanye uriya mwana. Umwana se atwaye iki? Aragitwaye. Ba ntamwinubye njye wirirwa mukurura impande zanjye akaba arimwe ateye ikibazo kandi ntawe muhurira. Ikibazo ufite nicyo cyatumye ngutumaho. Kihe se? Uriya mwana uretse ko ari umwana njye nkaba ndi mukuru, ubundi nawe wabonye ko dusa nk'intobo. None se ikibazo kikaba kiri? Ikibazo kirahari. Si byo byiza gusa n'uwo wabyaye se? Njye si uko mbitekereza. Ubitekereza ute? Ikibazo ni uko n'ubu batazi uwo mwana uzajya mubona akaba nzi, azajya ahita amenya amateka yanjye nawe kandi atari ngombwa. Ijoro simba ishaka ko ntibinyongerera icyubahiro. Ubwo ariko ko wakomeye ibyo twakoranye byose biguteye isoni kugeza nubwo umwana wawe utakimushaka. Sinkimushaka, kuko anyibutsa byinshi ntashaka kwibuka. Cyane cyane anyibutsa ko nigeze gukubagana. Akabera rubanda rwose ruzi ikimenyetso kidasibangana cy'ubwo bukubaganye. Icyo kimenyetso se warebye uko gisibanganye maze ugatunganirwa. Uwagahirwa we. Winyumva nabi, winyumva nabi. Nakumva nabi. Winyumva nabi rwose, ntabwo nabirota kuko ari umuziranenge. Nta cyaha afite rwose. Ubwo surabizi ko ari umuziranenge. Ikindi kandi ko dukabije gusa. None ahubwo nanjye ngukoze isoni kuba ndiho kandi bamwe mu bakozi bazi ko twigeze kuba inshuti. Oya, binkoze isoni nibyo, binkoze isoni. Aho njye mvuye kuri iyi si ntibyarushaho kuguha amahoro maze ugakunda ukarushaho gukomera. Byayampa kuko. Ewa nyagasani, gukomera menya bikomeye koko. Ariko njye sinakomera ntyo biramutse binangwiririye. Erega akomeje kundugunguza kuko ubwira icyo naguhamagariye. Ntacyo. Ubundi ibitekerezo bitandiho kandi ntigize ntekereza. Nagakenze ikiza wambwirira ahantu nkaha. Harya ngo nuko nacupiye. Si wowe wancupije, ubu njye simba ndi umukobwa utunganye cyangwa narasabwe mfite uwanjye none nkaba ntabiteze. Babazwa nuko mumara kuduhindura ibijonjo urimo utubeshya hanyuma mukatukujugunya iyo ngiyo. Ntimuturebe n'irihumye. Ntabwo naguhamagariye kukubwira amateka y'ubuzima bwawe. Ibyo utakoze ntiwabikoze. Nakoze kandi byaragaragaye. None se ko byagaragaye? Kuba bimwe narabigizemo uruhare rero nibyo bimbangamiye. Si ubwo wabaye waroreraga kuntumaho niba wagira ngo umbwire ko utanshaka.
narimbiyobewe iminsi yose wari umaze utanyandikira nanakwandikira ntunsubize ahongwe ineza ibanze kuvuza koko kuba nawe aribagiwe uko wazaga umeze n'amagambo wazaga uvuga boshye wahanzweho ubwo uko wabaye uretse kurakara wabaye uretse kurakara ukareka ngo ikintu guhamagariye kose ni ikindi wongeraho ni iki cyumve neza nacyumve kubera ibyo byose nakubwiye wowe n'uriya mwana nubwo mbona mumbangamiye mu mibereho yanjye turakubangamiye koko kubica simbishaka kuzaza ishaka ko mbaho bashobora kumenya bari esawe risiterero imana yandushye izambere umugabo ketse nituva mu rwanda muve mu rwanda koko hey aho utazwi se ntiye ko warenze n'imipaka nicyo urashaka kukugezaho ndashaka ko mwembi muva mu rwanda rwose ubutazarugaruka mu biro ntabwo mana ikize kugira ngo ibyo byorohe nakuzaniye amafaranga ibihumbi ijana ukazayajyana ukajya muri kimwe mu bihugu duturanye ntibizakurushye nibigushobokera uzajye kure kose koko urakomeje ndakomeje ugende rwose sinshaka kumenya uko uzajyamo icyo ari cyo kuko ntifuza kuzongera kubona nawe ukundi ko ntushaka kuzongera kumbona ushobora kuzagira iyo uzaba ukazizacuruza ukabaho utyo ndabona mu rwanda ntacyo wakora uretse kwandavura ubu koko mpambire kubera ko utanshaka hafa hambira ntaho ngiye sinzava mu rwanda n'aya mafaranga uyareke mu rwanda ndahakeneye ariko mfite amahoro ubukire bwa mbere ni ubwo nta bundi ibindi bizaba biza nyuma ntaho ngiye ntaya mahoro rwose ntaho ngiye uribeshya kuko mbishatse nta mahoro wagira ko nta mahoro nagira nibyo ntacyo ushobora kubihinduraho kandi uramutse ubyaza ugatsemba undi mugambi nafata ntiwazigera ugushimisha ubundi si ufashe uranshimisha ushatse rero wabyemera utazuyaje ndetse mbigize itegeko ukaba uzi ko utazigera ugaruka n'uriya mwana cyangwa uze gusura bene wanyu nta muntu kandi ugomba kumenya ijambo na rimwe kuri ibi nkubwiye aha yego ko wakaramawe yo gupfa yakena nzagenda utazagenda no kunyicira nibyo nta kintu naguhamagariye dore amafaranga ngaya dore ngaya shyikira ntawuzigera yagukekeraho ejo cyangwa ejo bundi ntuzaba ukiri mu rwanda nta muntu n'umwe ugomba kumenya aho wagiye uzabura gusa bagushake bakubure birangire ariko subwo urabona nzabishobora uzabishobora umwana azakura azi ko aho muri ariho iwabo ntuzigere ugira icyo umubwiraho cyangwa uro tuza gusura bene wanyu ubikoze nkabimenya wazabyicuza nta n'ikindi ubimbazaho ibisobanuro nari mfite birarangiye injira sinu nzabando yewe ni njyewe mwiriwe mwiriwe yego kumbira kumbira nzabando yego amakuru kira mukuru ni meza cyumweru cyagenze neza rwose abandi se ko badakoma bagiye yewe nari nagiye ejo iwacu naje nareba nsanga umugore wanjye yateguye kujya gusura mugenzi we bakorana ngo warabyaye nuko mbwira umushoferi ngo nabajyane dore n'abana bose bagiye n'igihe basigaye hano njyenyine reka numvise nta muntu ukoma mbona bidasanzwe ubundi siko abana babaga basakuza cyane ahubwo narigize ngo nta muntu uhari narigiye gukata imodoka ubona isubiro ntakomanze reka numvaga ngomba kwiruhukira nibyo yewe njye naruhutse bihagije mu gitondo nta kindi kintu nakoze uretse kujya mu misa ahubwo narinyarutse kugira ngo tube tuganira gusa umunsi wisunike ntacyo ujya mu misa buri cyumweru kujya mu misa burya ni ngombwa buri ibyo dukora byose bigengwa n'imana reka sitwe tubigenga rwose tugomba burya kuyiragiza kuko ishobora byose ubuze tutayiragiza ntituriho ibyo ntabwo twabigira impaka mushobora kuba muriho kurusha ndetse benshi bayiragiza buri munsi nzabando uzi icyo unyibutsa rwose igitekerezo mporana ariko nkaba nari narabuze akanya twirire ngo nkubaze neza n'ibyerekeye reka nzazane ibyere tubivuge dusomaho aha zana byere da iryo banga se waba wari mbikiye ntibangakira reka nze rwose ndikubwire yewe nanjye ndumva ari inteye amatsiko kubaza ni ibanga nawe kubimenya ni ibintu usanzwe uzi kandi nawe ngira ngo uhore ubyibazaho ntaba ndumva ndafite amatsiko rwose akira urakoze n'izuba riri hanze harimeze nabi ni byinshi cyane byacanye uyu munsi ariko nanjye mfateho usanze nanjye aribwo
aranyabyuka yewe niko se ndakumva ubucuti burya n'icyomara wenda wabona nyunguye inama harya imyaka ibaye ngaho urongwera ibaye icumi imyaka icumi icumi imyaka icumi kuba se kugeza iki gihe nta kana nta n'indavuyemo nsabandi ukibaza iki yashahuye nta byibazo iki se yabishu amaherezo asaba yahe umuti urabona uzaba uwe koko kanimwere byari mwihorere none se shaka ko umugore wanjye twasezeraniye mu kiliziya tuvugana ko nzamukunda mu byishimo no mu byago kugeza gupfa kandi akaba nta kibarangirira oya ntacyo none se shaka umwirukane koko nk'uko bamwe babigira umurikizi none se ariko ubundi uzi neza ko ari utabyara aha byo ndabizi neza kuko rwose twisuzumishe mu babishoboye benshi kandi baduhaye ibisubizo bimwe yewe rega ubundi nawe arabizi neza ko impamvu ari ziturukaho ye cyangwa rero ibyo ntabwo byambuza kumukunda da uko nawe umusezeranije se kandi nta nubwo ari wabyiteye n'ibyago n'ibyago rwose niko bimeze tuzabyihanganira twebwe rega kwihangana mu byago nibyo ariko se nta kuntu wabigenza nko ku ruhande nko ku ruhande ukaba wakwibyarira umwana umwe cyangwa se benshi akabemera bakaba bawe ndumva rwose n'umugore uko yabyumva nta niba gukunda yakwihangana rwose uwo mwana akamurera ntabwo atari we mwamubyaranye ku bagore ibyo ntiwabyemeza cyakora ibyo uvuga byo ndabyumva da uretse ko numva ntabikora njyewe kuki se aha hari ubwo igitekerezo cyanjemo ariko nahise nyihamaganira kuri reka impamvu ni nyinshi reka njye numva nta mpamvu igaragara yatuma uzagumira aho ugahambishwa ikara rero ubwo muteka ku mashanyarazi ni kandi ntaryo bazabona iwawe ariko uzi gusigira imbeba buri munsi ukoresha nta kana ngaho izo mpamvu zinyuremo nanjye ndazumva ndi umugabo ndakugira inama ko nzifitera nizo nshaka nanjye kumva kandi nasomera akabyerera yewe ndazifite ngaho nyurira dore iya mbere nuko ndi umukirisi ibyo urabizi iyo mpamvu yonyine se ntihagije umutima wanjye ntiwanyemerera guharika ku buryo ubwo ariko bwose umugore wanjye nishaki iyo bigeze aho bikomeye ibyo ubukirisitu bivaho oya mwa ibyo ni imihango nzabandura rwose reka kujya mu kiliziya no gukurikiza ibya padiri avuga ni imideri nkindi uramenyesha ntabwo ugize ngo ugishaho ugira ngo si ibintu bikomeye ibya padiri biba bigikora ndakurahiye da njye si uko mbyumva rero ubyumva utese ntabwo ari uko mbyumva rwose nubwo ubyita ibya padiri nawe wibajije ye wasanga ari byo ni umuco rwose dukwiye gutoza buri wese wiyemeje kurwubaka tuvuge nko ku mugore wanjye mbese ibyo byago afite yabimenya ari uko turi kumwe twabaye umuntu umwe tugomba rero kubifatanya ninishima se ko mfite umwana nabyaye umugore wanjye azashimishwa n'iki no kurera abo wabyaye yego byashimisha mfite umwana wanjye yewe ariko noneho tekereza ngiye kwa nyiranaka tudafitanye amasezerano uko mpavuye akaza undi bwacya akabyarana n'akana kawundi akambwira ko ari uwanjye maze nanjye nkishima ngashishikara ashaka uruhembo kandi mu by'ukuri umwana atari uwanjye se sha nzabwirwa n'iki ko ari uwanjye koko uzareba ko musa byo ntaho bihuriye dushobora kudasa kandi ari uwanjye agasa nka nyina cyangwa nabo kwa nyina yewe ashobora gusa nabi iwacu tudasa ubwo se ntabifuturira he nawe wakwirebera ugashaka umukobwa uzi ko atabunga hirya no hino ukamwiharira bikarangira akabimenya nawe ngaho rero aho bikomereye bikomeye se bite umuntu mutiriranwe mutararana buri joro wamwizera utera ushingiye ku ki yewe nabo bagira baba bibeshya burya ukabyizera nk'uko umukirisitu nkawe yizera imana atarayibona reka ushobora gutuka imana ye ngo iki hafi wituwe kwizera kw'abakirisitu rwose ntabwo mbatutse kuko ushingiye ku bitangaza byinshi imana yakoze kandi ikora buri munsi isuzuma ibyiza urabona utangarira ye ntacyo cyizere uvuga ntawe ntacyo cyizere uvuga ntawe gishingiye rwose icyo ntacyo ntabwo cyaba ari icyizere nabashakanye mu mwana akica nkaswe ishoreke reka numva atari impamvu zatuma uberaho kugeza gupfa erega si izo gusa ni nyinshi ni nyinshi rwose byari byose niba hari n'izindi nama afite nk'izo mbwiye yewe habishu
Ndakumva. Mu Kinyarwanda baravuga ngo isura isambira byinshi igasohoza bike. Umugani ubaho. Ariko ntahure n'ibyo byawe. Wese wasambira byinshi nta na bike ufite. Ndashaka kuvuga ko nta n'umwana n'umufite. Ewe, ndabiguha neza habisho. Ngaho. Ngariya sha. Ndakumva. Nihaye kujya hirya no hino kuri uwo nita inshuti nizeye. Ngaho rero ndacyacyago sida. Nkagikongeza umugore wanjye twembi tukarambarara ibyacu bikarangira. Ubwo ko naba nungutse iki? Aho ufite ukuri. Kuko abenshi barwaye sida bayanduye kuri ubwo buryo. Kandi bari bizeye ko bagiye kubona nta cyarangwaho. None se. Nyamara hashira iminsi mike inzogera ikirenga. Ibyo byose. Ibyo ari byose si iki? Nako ntabyo. Ntabyo urahamagaritse pe. Uranzitiye. Sida nta muti, nta n'urukingo. Reka da. Ntiwumva se? Naba nihemukiye rero ngahemukira n'umugore wanjye bitavuga. Rwose nibyo byo. Tukabura umwana tukabona ubuzima bwacu. Erega uretse n'iyo sida. Hari n'izindi ndwara ziriya zandura kuri ubwo buryo dawe. Umuntu wiyubaha burya adakwiye kwandura. Reka izo zo ndazizi. Umuntu urwara ziriya ndwara zifata ibitsina kandi biturutse ku bukubaganyi bwe. Njya mvuga ko yandagaye rwose. Ariko se. Ariko se iki? Reka nanjye nifuza kubona umwana. None se. Ntabwo narenga kuri izo mpamvu nakubwiye cyane cyane icyo cyago sida. Ibyo byo nibyo. Nibyo rwose. Wihaye ubukubaganyi nk'ubwo abyemera ari uko imugezeho. Rwose. Ni nk'aba bashoferi biruka amasigamana bemera ko bashobora kugira impanuka ari uko bamaze kuyigira. Aha, iyo bagize Imana nabwo iyo mpanuka ntibahitane bakabona akanya ko gusubiza amaso inyuma. Yewe habisho. Ndakumva nzabandura wewe. Reka ntahe. Nibyo itahere ndumva ikibazo cyawe kinaniye rwose. Ubwo tuzasubira ubundi. Ikibazo cyawe kirakomeye. Gukomera ko kirakomeye. Ariko rero burya nta kundi byagenda. None se nzi ko nagombye gukomeza ubwororoke bw'umuryango. Ariko se mbigire. Ewe ntako. Reka ndebe ikoti nambare nze ungeze hirya hariya mbaze kanyandikwe n'ibyo namutumye yabinzaniye. Ee ngaho gira vuba. Ngo abana. Abana. Kayitesi ko namwirukananye umwana wanjye ubutazagaruka nkaba ntazi n'aho baherereye. Ubu none simba mbazanye nkamurera bahungu we. Ubwo njye buze ubujiji bwabanje koko. Wa wundi wa kera we reka da sinzi n'akanunuke. Wenda hari n'abahise akurikira nyina. Harya mama nyina yitwaga nde? Nyiramana Adela. Yaba niba basi mubantereye umugore. Ibyo byose nabigira nte. Nzaryo mbaho nta kundi nabigira. Ntihandi sinanteze kumenya aho bari ngo mbazane imbarere. Tujyane nzabandi. Mwakinga urwo rugi. Mama. Uyu munsi ku ishuri umwana yanyinjijeho ndamukubita none mwarimu yambwiye ngo ejo nzazane na papa. Namushubije iki? Nari kumusubiza iki namwihoreye. Ubwo ejo nzananirwa kwigira mu isoko maze inyanya zanjye zipfe ngo ngiye kwirirwa ku ishuri. Ubundi se ko ari papa bantumye wumva ari wowe? Umva nawe. Sese uzajyana udafite. Ariko mama, kwambwiye ngo uzambwira aho papa ari nakuze, ubu koko sindakuri umuntu ugeze mu mwaka wa gatandatu? Wa gatandatu gusa. Ubonye ni uri w'amashuri yisumbuye. Ntahagenda uzane cya gitenge cyanjye nifuke ndumva imbeho nyine. Banza umbwire aho papa ari, nduva maze gukora. Tangiye kandi kumbaza ubusa. Ubwo se n'ubusa? Kubona abandi bana bo batuma base bakabazana naho njye simuzane. Mama, uzi ko abahungu twiganye bose bambwiye ngo iwacu ntabwo ari no. Bakubwiye ko ari he? Bakubwiye ko ari he? Bambwiye ko ari mu Rwanda. Nibyo se koko ni mu Rwanda? Nibyo ngaho ajya kunzana igitenge maze acece cyangwa ngaho rwose. Buri gihe tugiye mu isoko ku gisenyi tuba tugiye iwacu rero. Tugiye iwacu, si heza se? Ni heza. Useka atari kure twazimukiye ku gisenyi. Ntiwazajya ucuruza muri rya soko rya kuno abonye ari byiza. Tuzagumye noneho Imana ishaka ko tuba. Data asaba ku gisenyi? Oya. Buri kanya so. Ntiwongere kumbaza ubusa. Jya kuvoma amazi nitekereza. Abahe mama. Abahe rwose. Ese kuki mutazanye no kuri goma? Ntabwo yashatse kuza ino. Kuki se utagumanye nawe? Yarakwirukanye? Yaranyirukanye. Kuki se jya utansize iyo? Nanjye yaranyirukanye? Yatwirukananye twembi. Wowe n'ubwo wari wamukoshereje. Njye se nari namugize inte? Mama, wibabara. Ubwo azadukumbura aze kudusura. Njye kukuzanira cya gitenge cyawe.
Genda, genda nzane wa mwana we. Sasa mbuke byose iyo nyajya muzo de ko yarangira nza tembese nza bigenza. Nzagira ne koko rwose bona. Yewe, nzamubwire dukese tudahagije ndakenza. Turenga ikindi kizanye. Erega kirashaje gira uguri kindi. Ndakibura kise mwana wanjye ko nahombye nkaba amaze gukena. Ariko mama, ko nabona agakero bari bifaranga byinshi ubu kuko byose byarashize? Byarashize neza. Icyo gihe se ko nacuruzaga byinshi. Naho gukora utunyanya ncuruza kugira ngo tubone ikituramutsa mwana wanjye. Ese papa yarakize cyangwa yarakennye? Yarakennye kandi ntabwo yadukundaga. Aba ku Gisenyi se? Aba mu murwa mukuru w'u Rwanda. Mu ishuri twize ko yitwa ngo ikira ni Kigali. Ese nibyo murabyiga? Ni Kigali. Turabyiga nabyo. Ubwo waturuka ku Gisenyi yagira Kigali. Yagerayo hari imodoka nyinshi n'umuhanda mwiza. Ariko mama, niba papa atadukumbura uzwi ko tumukumbuye wazaretse tukajya kumusura. Ntuzigere unabirota no mu nzozi ndabiguharinye ndabinabikubujije. Ntabwo adukunda na gato. Ubwo se birashoboka? Ntashaka no kutubona imbere ye. Ubwo se birashoboka? Oya reka tuzajyayo. Oya ntabwo tuzajyayo. Kandi kava amahanga uzankorera ishyano. Ariko mama, ubundi nsa na papa. Murasa cyane rwose. Ntumenye papa agira amahane. Kuse umuntu yangu w'abasa koko? Ukunda umuntu akunda w'abasa, ariko se yakwanze kandi musa. Kuki wanze kumbwira ko yitwa mama? Izina rye nararyibagiwe. Ntabwo nshaka kuryibuka. Ntabwo nshaka no kuryibuka. Mama, kuki nkubaje izina rya papa? Buri gihe umbwira ngo ntabwo urizi ngo wararyibagiwe. Genda umva bidashoboka rwose. Urambeshya. Ntankubeshya. Mama. Rimbwire rwose nzajya kumushaka mubwire yongera dukunde. Oya, sinzibuka niko nakubwiye. Nubwo naryibuka ntibishoboka. Ntiwanabishobora. Naho wabishobora nge simbishaka. Ndabyumva ngo ntushaka kumenya data. Ntabwo mbishaka rwose. Kavama ha. Tekereza iranyanya ku gitebo kandi sanga urangije. Ngiye mu gikoni. Wumvise? Numvise. Naho reka kumbaza ubusa. Ntuzongere kumbaza ubusa rwose dore igihe mba narakwiyamiye. Ntukambaze. Ndabikora vuba ariko uzarimbwira. Wenda papa arankunda nuko mama atabizi. Nzajya kumushaka ye. Izina ntarimenya. Ubwo nzi ko abi Kigali gusa nzapfa kugenda. Wenda twe kuzavugana ariko mubone. Ndetse nzajya kumushaka mu kwa karindwi dutangiye ibiruhuko. Mama ntazamenye iyo nagiye. Nzafata ku mafaranga ye. Nzafateho azanjyana nazangarura. Ubundi nzafatira imodoka ku Gisenyi ndahaziho. Nabyiyemeje. Umubyeyi, ese ko nuva witabira kururi? Ari byo nabwiraga umukozi ngo aze gutunganya. Naho ubundi nari nicaye mu ruganiriro nisomera imvaho. Imvaho, harimo iki cyiza? Birimo da, harimo utuntu twinshi twiza. Dore nk'iyi wari uzi ko ni nziza cyane. N'iyi nyandiko y'uyu munyamakuru ni nziza rwose. Iravuga iki? Iravuga ukuntu ikibazo cy'abana b'imyandaro giteye inkeke igihugu cyacu. Ngo umugabo wese waba azi neza ko umwana uyu n'uyu w'ikinyendaro ari uwe, ntakwiye kugira isoni zo kumwemera ku mugaragaro. Ndayisoma nitonze, reka mbanze nicara akanya nduhuke, dore igihe mba nabereye mu mpapuro. Niko, hari ikiruhuko cyawe gishigaje iminsi ingana iki? Kimaze no kundambira, ahubwo mbura icyo nkora neza. Yee. Nk'ubu nari ngutegereje ngo twiganire numve nshize irungu. Kwiranwa n'umukozi wenyine. Induru y'abarwayi ku bitaro nawe kandi imena umutwe. Noneho ngaho ndaje rishire. Ko nta nkuru ufite kukubwira se urarimarwa n'iki? Reka nkuzanire akayoga wica inyota. Ahubwo ibyo biraruta. Nubura icyo mbwira se nanjye ndakibura. Niba nyine wowe ugifite umbwira. Nyihera da, n'ubundi ibyo biruta byose. Urakoze. Cyane none ufungure iyo radio y'amakeya numvera. Nyamara mfite ijambo maranye iminsi nashatse kukubwira ariko nkagenda ndyigizayo. Ndirabije kurivuga se? Cyangwa ufite ubwoba ko ntaryakira neza? Simbizi ariko nzi ko nakomeje kuritindana. Amagambo akomeye nk'iryo avugwa abantu bageze ku buriri. Ubwo urabura imbwira. Uyu wese ko iyo ngeze ku buriri mpita nisinzirira.
Radio yanjye ntivugira ku buriri. Kubanyega bambujije kuvuga ngeze ku buriri na nubu ndacyabikurikiza. Aha, ariko ntiwumvira ye. Ndaho cyangwa arimbwire. Ko turi twenyine tukaba turi iwacu kandi dufite umwanya. Hari ikibazo kinini gihari. Ntacyo da. Maze iminsi nifuza kugira icyo nkubwira ku byerekeye ubuzima bwacu. Iki kibazo ubuzima bwacu. Iki kibazo wowe nta ukundi ugitekereza. Iki kibazo siko numva uvuga uziga. Akana. Yewe, kuzi neza se ko batubwiye ko tudashobora kubyara. Ikindi ushaka ko tuvugana n'iki? Ariko wibuke ko batubwiye yuko wowe uhuye n'undi mugore utari njyewe bishoboka. None se uragira ngo ushake undi mugore we mwirukane. Uretse ko nta bishobora, nta nubwo byemewe. Wese wabyemera? Oya nanjye ntabwo ari ibyo nanjye nshaka kuvuga. Sobanurira neza rero. Icyo nashaka kuvuga nuko numva ko kugira ngo tubure umwana wacu twembi maze turekeraho, kandi wowe ushobora kumubona ahandi wagerageza ukareba rwose aho wabyara nibura akana kamwe. Akana? Akana rwose wakazana nk'akarera. Kandi nagakunda yu. Nagakunda nk'aho ari akacu twembi rwose ntikahungabana na gato. Ndumva ntizeye ko amatwi yanjye yumvise neza. Ibyo numvise niwo bivuze cyangwa se ibyo uvuze nibyo numvise? Ibyo mvuze nibyo wumvise, kandi ibyo wumvise nibyo ubivuze. Ye? Ndagukunda rwose n'umwana wawe namukunda byimazeyo. Ndamushaka munshakira aho uzamubanaho apfa kuba afite amaraso yawe rwose. Umubye, ndabizi urankunda nanjye ndagukunda. Niyemereye mu ruhame ko ntacyo ntazaguha igihe kigufitiye akamaro cyakugirira neza. Ariko usaba icyo ntashobora kubona. Nubwo ntashidikanya ko cyagushimisha. Oya, byashoboka rwose. Nta kibi nzabibonamo. N'Imana yabikubabarira. Sinashobora kuguhemukira ngo hari kabenda ko kageni, kandi nagusezeranije kugukunda wowe wenyine. Oya, uzahumiriza amasezerano ubu yibagiwe. Ereka nubwo nahumiriza nkayibagirwa. Sinakwibagirwa ko mu maso y'Imana nkesha ibintu n'ubugingo cyari icyaha gikomeye. Icyaha cyicuzwa kigahanagurwa. Cyane cyane iyo hari impamvu ikomeye nk'iyi yatumye umuntu agikora. Ese ubwo umubye uwo twabyarana umwana yaba ari mu ntoki? Umukobwa nawe yakwemera kuguha umwana kuko abayumva amubangamiye cyane. Ntawe ari kukareba umukobwa wiyubashye. Ariko kuko urasetsa ye. Wibuke ko nta mukobwa mwiza wiyubashye umara kabiri atarongowe. Barahari nyamara. Ikindi kandi n'uwo wiyubashye usigaye atararongorwa ntiyankundira. Yakunda. Ankundiye kandi ntabwo yaba akitwa ko yiyubashye. Ayo arashaka impamvu zo kwanga gusa. Oya, si ukwanga gusa. Ahubwo wibuke ko byari ibintu bikorwa rwihishwa ariko bikanga bikagaragara. Iyo bigaragaye se. Tekereza rero igihe bizaba byageze ahabona. Ubu uvuga ko yabyaye umwana wanjye namwemeye. Ha, ukuntu icyubahiro cyangwa kizahakomerekera bikabije. Ariko se ubu tuzagomeraho nta kana pe. Ngo n'ibyubahiro urwanaho? Oya, ni intego niyemeje. Sinakora icyo umutima wanjye utatekereje. Njye se ko mbikwemereye ikibazo kirihe rwose. Gerageza aho mura sinzafuha. Ariko se umubye. Ko nshima impaye urwo ruhushya. Umpaye n'urwo kurwara no kukwanduza SIDA igihe nsaba ndamutse nyandurira aho nshakishiriza. Ubu se ko ubwo ari bwo buryo bwa mbere abantu benshi bayanduriramo? SIDA. SIDA koko. SIDA nyine. Iragatsindwa. Kandi n'uwo muntu atayikekeraho haba ubwo yaba yifite. None se. Sinanatekereje kuri icyo cyago. Yewe, aho ntacyo nongeraho. Iyo gupfa yakena. Ekeriye duhebera urwasha. Ereka burya nanjye birambabaje. None se twabigira dute? Ntituri aba mbere cyangwa aba nyuma bahuye n'ikibazo nk'iki. Cyakora koko. Ahubwo iruta twihangane. Twihangane rwose nk'uko twabisezeranye. N'ubundi agahinda gashira bake kuri iyi si. Nibyo byo byatatu. Tuzapfa urudeka sinabona nkwaduze icyo cyorezo. Kandi uzi neza ko bishoboka. Ni uko uyu muntu nyine kitari cyamugeraho yibwira ko ntawe cyamuhera. Yawe kongera no kukivuga. Kirakanyagwa, kirakanyagwa. Reka ahubwo nigendere njye kureba wa muhungu ko yari yahesha agire vuba twiryamire. Yee. Mubwira agire bwangu nanjye ndumva ashonje. Amaye. Ibi bintu se mbigize ni. Se noneho amenye ko hari abo nigeze kubyara nkaba ntazi naho bari sinamukira. Ariko ashwi. Reka. Kana sinabona aho mbihera mbimuhingukiriza. Ntacyo nzabimuhingukirizaho rwose. Nzashaka kugeza igihe nzapfira. Ariko nyamara burya aravuga ukuri nanjye ndabifuza cyane pe. Ereka ubugoryi nabugize kare nyoberwa imfura zanjye zagiye. Iyo byibura aza kubashyira hafi nkamenya aho bari byarwihishwa.
yewe ni ishyano yewe burya koko namubize turimo injishi yarapfuye umenya kiriho simbizi abahehe ngo binanga muri kigali niba najenje kureba uje kureba uje kumushaka utamuzi urabona uzamubona ute koko uzi izina rye nibura sindizi uzi kuri uwo mwana koko kigali we ntabwo yizi urumva uzamushakira hehe simbizi ndashaka kumenya nubwo ntamuvugisha ndashaka kumumenya hari umuntu usuzi nibura uzabigufashamo sha nta n'ubwa mbere mpageze aya ntibishoboka waje gushaka umuntu utazi koko urumva uzamushaka ute simbizi ese uzaba utunzwe n'iki muri iki gihe uzaba ukimushaka wenda sinzabura abagira neza bamutwonja ahubwo nzajya ndara ku gasozi abagira neza kuva wagereye hano mugi niko kuva wagereye ubu ngubu umaze guhura n'abagira neza bangahe uri uwa mbere rwose sinjye kukubeshya ahubwo korera imana ujye kumutwa nirirwa uyu munsi ndumva ashonje pe ntabwo yakize ashaka ko nanjye nirirwa ubusa nkarenzaho umuyaga ndara nikubye kugira ngo burabwegerane ndabona ufite amasabune n'itabi n'ibibiriti ndibwira ko uri umucuruzi ukaba ari ufite amafaranga amafaranga ni ukwigana abacuruza ngo ndebe ukuntu aramuka iyo nta baguzi nabonye nanjye ndabwirwa nkaburara cyakora ngwino tujyane icyo ndya nawe urarya icyo urakoze aho ibyo gucuruza byo ni uguhonda imonyi gusa kuba muri uyu mujyi ukennye biragatsindwa n'imana ubona abantu bose bagukandagira hejuru ni wowe umbyanye naho reka tata wandi imana izagufashe rwose urakoze ndakoze se nkoze icyo ukagira imana ngaho ntwaze utu tuntu tugende ko wibagiwe agafuka kawe nari nk'abagiye kandi ariko kamfashije niko niseguye n'injoro ye byo babimenyereho nibyo bita kwisegura iziranya busa uwo muruho kuri iyi si wagutangiye ahinda ntwaza tugende kafama ngaho umaze kwicisa ari ngaho mbwira neza koko utambeshye umbwize ukuri byaba ari isi rero yatumaga uvuga ibidafututse niko harya koko ubwo ngo waje gushaka se utazi n'izina rye simuzi rwose sinzi n'izina rye uzi se nibura icyo akora nawe byose nta na kimwe nzi noneho ugiye kunzeza ubwo uriko ruraje nguje kumushaka uzamushakira nzajya nshakira hose nzajya ndeba umuntu w'umugabo mukuru twaba dusa uwo musa uzamubwirwa nande ko abantu ari bo bakubwira batusa na kanaka nawe ukirebera wagira amahirwe ugasanga murasa bitinze ugasanga nta naho muhuriye ahubwo nagira imana nkamugwaho kuko mama yambwiye ko dusa cyane yewe ubiye cyane se hari abantu basa rero nta n'icyo bapfana noneho rero wowe ujye undebera umuntu twaba dusa urumva umuntu wese muzajya muhura maze uzabimbwire ahasigaye uzantungira agatoki gusa nirebere ariko se shaho udakabije umujyi ko hari abantu benshi b'amoko yose dore hari abagenda n'amaguru abagenda n'imodoka abagenda n'amapikipiki hari abakize n'abakennye muri abo bose uzamenya ushakira he koko niko ubwo se niba yikiriye uzatinyuka kumuvugisha kandi uri umuhondo amonye nkanjye koko agomba kuba yarakize kuko mama kera yari afite ibifaranga byinshi cyane kandi yambwiye ko ariho papa yari yaramuhaye naho kumushaka nzajya ndebera cyane cyane muri za kiliziya mbona abantu b'abakire ari bakunda kujyayo uzi ko usetsa rwose hanyuma ni ukuvuga ko abakene nibo batumva misa cyakora ngaho uzashake si nkuje nzaba ndeba kuzenguruka kiliziya zose z'ikigali ushakisha buri cyumweru niko uzazenguruka ushakisha oya si mu mbese nzajya nshakira gusa nzajya njya n'ahantu hose habaye ibirori ubukwe n'iminsi mikuru ikomeye naho kumuvugisha nzamwihambaho nashaka azanyice
ariko se Jean tubigarukeho ahantu uri umutekamo tukaba umbeshya koko oya rwose ni ukuri ko Imana si nkubeshya ariko numvanye hari ahantu hahakenya sinabitinyuka ahubwo ko numvanye hari rwose mwakoze cyane erega Jean nsanze uryamye hariya binyibutsa ibintu byinshi bikwibukije iki byihoreshaho izina ryanjye n'imiruho umuruho wanjye watangiye kare ariko naruhe muri Kigali watangiriye hariya wari uryamye nahakuye n'umuhungu w'umuboyi wari uvuye ku isoko guhaha mbese ngo kungo kuhankuye rwose yaraje aranyegera mbaza uwo ndiwe ndamwibwira mpaka utujumba yari avuye guhanda hekenya nuko ndahembuka yakugiriye neza cyane koko burya rero kugira neza kenshi si wiyitura ahubwo nawe ushobora kwigirira undi cyakora kuko ngeze hariya nibutse ibyo bintu amaguru yanga kugenda niko kuza ngusanga kugira ngo ubaze ibyo ari byo ubwo rero umukozi twarajyanye anyereka kwa shebuja asigaye nkirirwa nzerera nkaza saa munani n'igice abakozi basubiye ku kazi akamuturyo nkarya nkagenda nabwo nkongera kugaruka nijoro shebuja yaryamye akamutwambikiye nkarya nkaryama nuko nkongera nkazinduka ngenda umara iminsi uba utyo koko rwose ahubwo naje kugira amahirwe mbumuhereza w'abafundi bubakaga hafi yaho narinda ubwo mpakura amafaranga igihumbi ntangira gucuruza utuntu two mu ntoki ureba none ufite aka kazi ucururizamo nakangaha kureba nakangira nta kandi ngacururizamo kandi nkanakararamo dore ntureba ahangaha aha niho sasi yo bwije nkaryama aho ngaho iyo bukeye nabwo ngasasura kugira ngo mbone aho mpagarara nitwa ngo ndacuruza ubu se nakawe bwite ashkida nishyura ubukode buri kwezi iyo mbonye ayo nishyura nayo ndyo bihagije igihe miruho nta bundi bukire ntegereje ubungubu ni ukwiberaho ku bugenge gusa ibintu nanzasubira iwacu njye kugwira hanyuma se ubundi kuki waje ku ruhindu mu mujyi wabaye waragumye iwanyu mu cyaro nibwira ko umujyi ariho hari akazi ko nzabona amafaranga menshi ngakira nubwo iwacu ari nta babyeyi ngira nabaga kwa sogokuru ariko naremerewe neza kurusha ubungubu ubu se nta babyeyi bigira ntabwo ngira mama yapfuye kera ndi mutoya ariko ndamuzi neza bambwiye ko n'umugabo yari yarashatse atari we data ahubwo nabaga kwa sogokuru nyine data we simuzi mama niwe wari umuzi wenyine ariko nta n'undi muntu yigeze amubwira nanjye yapfuye atamumbwiye yoo nawe rero ntuzi so turi kimwe noneho oya shani ibi nawe ufite nyoko ibyo byo icyampa nkazaba umugabo sinakora nka data mutera kuko umwana ntumumenye ayo ni amafuti kuri iyi si nta muntu wampemukiye uretse data wambyaye intandere gusa wowe se hari abandi ugira icyo mupfana waba uzi nta muntu n'umwe tuva indimwe mama yapfuye nta wundi mwana byari ariko bo buvindimwe bo ndabazi bose hashize imyaka icumi mvuyeyo yamaye nkaha umugire guwusaziyemo urabaza umugi ndawuzi wose nyamirambo biryogo kicukiro kakiru kimihurura kiyovu n'ahandi hose nakubwiye yewe we reka rero ngusetse shaho ukuntu naje no biratangaje hari umugabo wari uje aho ngaho afite itoyota nyine aho ngaho iwacu duturanye bavuga ko ab'i Kigali wese nama nyijyamo ndije ntabwo yigeze amenya ko nayigiyemo nari ndagiye ihene hafi aho ngaho nuko azamuka umusozi agiye iwabo nta muhanda uhari uhagera imodoka yisiga aho ngaho nyikubitamo nicara mu ihema ndanuma ntiyagira umuntu ayisigaho koko ashida nta n'undi muntu wari uri aho hafi nyijyamo ndinumira ndicecekera ihene se sibizade ibyene surabimbaza ndabiba n'ubuzi itarataha simbizi sinari nk'ibitekerezo rwose ubwo se wari uzi werekeza hehe nari nyobeze ko tuye i Kigali n'ubundi nashaka kujyayo uretse ko nta mafaranga nari mfite yangezayo ubwo twanayigiyemo turagenda numva arayihagaritse ugira imana ubwo ubugeze numva arakinguye yinjiye iwe nanjye menya ko twageze i Kigali mvamo ndigendera ntiyakubona ntiyagira n'undi muntu wo mu rugo rw'ukuntu ese nongeye no kumubona kugeza ubu ngubu tunawe yasinanamumenya icyo nibuka ni kimwe nuko yari afite inkovu nini hafi y'ugutwi gusa nawe nayireberaga mu ihema ndunguruka nyuma se shaho wamenye werekeza hehe reka daraho nari nzi se upfa gufata umuhanda ubonye wose uragenda napfuye kugenda gutya gusa nta hantu na hato nari nzi bwije rero nibwo nagendaga nkiryamira hariya nagusanze nawe abantu burya koko bahuza imiruho kuki tutisubire kwa sogokuru wawe kandi wari uhazi mu mujyi se shaho mu mujyi hararuzi ubu hararuzi rwose ubu uhabona gutya iyo nta kintu ufite ugira isoni zo gusubira mu cyaro umeze nabi ntabwo kandi waba hari ikintu ufite na gito ukumva rwose utahava kandi nta kintu hakumariye mu by'ukuri nuko umuntu ahera mu mujyi ntacyo wamumariye njye nta bene wacunze usibye mama gusa cyakora mba afite n'abasura ntabuzi ntabuzi abaje nyoko se ntiyabakubwira iyo mubajije ibyerekeye ibyo arambwira ngo sindakura ngo azaba abimbwira yee n'ubu ntabwo azi ko naje ino ubu azashaka mbure
azabona nsubiyeho kumubwira ko data namubonye cyangwa namubuze. Ariko sije tubigarutseho. Ubwo rero uzamubona koko? Ugushaka mfite n'urukundo mufite nubwo ntamuzi bizatuma mubona. Ariko nakindi yaramemukiye. Ubu ntaze kuhambyaye koko. Ikitampangayikishije jyewe nibyo. Ye? Jyewe miroho rwose ibyo ntibimpangayikishije. Nari kumukundiya ndera naho ubundi kuba yarambyaye gusa ntandere. Nukundushya gusa nk'ibindi byose yarahemutse ahubwo nta n'icyo yakoze. Naba nawe ariko ufite ukubwira ko akiriho nuko ameze. Naho jyewe nta n'igitekerezo. Nzamushaka ye! Nzamushaka pe! Ariko ndabigusabye rero nawe uzamfashe. Sha, akababaro kayo kangeze ku mutima, nzagufasha uko nshoboye kose. Kose urakoze. Dore n'ejo ni ku cyumweru uzaze nkwereka ari za kiliziya uzajya umutegeraho. Ubwo nzaze kwereka zose. Ese uzajya mu zihureka izihe ko ari nyinshi. Nzagenda kuri imwe nawe ujye ku yindi, ku kindi cyumweru maze duhindure. Ubwo ni uko uzajya kumva misa zose. Ariko none se sha yaba ari umuporoso cyangwa umurindi dini utari umugatolika? Oya, mu tubazo twose nabajije mama, yambwiye ko data ari umugatolika. Nzagufasha. Aho ndabyemeye nzagufasha. Rwose urakoze. Ariko naho nabwije, reka mfunge tujye kureba icyo turarira. Kandi nduzi hakiri ku manywa? Namatara gushuka. Kubera amatara. Namatara gushuka ubwo ibyo mu mujyi we ntabwo urabimenyera ntubizi neza. Hano gihe ntabwo nteka, sinabona n'icyo nteka. Sinabona n'aho ngitekera, byose ni akantu kameze gutya gusa urabona uko akazu kangana. Ni hato yako. Uburiri bwanjye bwo bungana n'agapfunsi ariko turihengeka turabakwiriweho da. Ubwo tuzatangira ejo rero? Yebwo nahejo tuzatangira nta kibazo kindi. Ariko wenda iminsi uzajya wijyana kuko njye ngomba gucuruza kugira ngo ndebe ukuntu nabona kacyayi ko kuranduza uko ariko kantunzi. Niba ntacyo uzamfasha uko uzabyumva bigushobokeye rwose. Oya humura rwose nzagufasha. Reka ahubwo nkinge tugende tudasanga abana bimaze dore ibyamake biba bikenewe na benshi. Ubwo bibahe? Ni hano hirya mu gakinjiro ntabwo ari kure ngwino tugende. Uje uhanye umuto? Ye nkana bazanye umwana w'umugonzwe n'imodoka kandi atakaje amaraso menshi cyane. Biraho ngombwa ku muhandi kandi turatumye dusanga amaraso ahwanye nawe ikiciro cyagiye gushira. Asigaye make cyane. Mubamuzanye se nta bene wabahuje amaraso bashobora kumuha? Kwida, nabamuraruje aho imugongeye. Bose bahise bitahira, hasigaye umusore umwe gusa sinzi niba hari icyo bapfana. Mpamagara umubaze niba ari hafi aho. Ko yemuhu, hari icyo wapfana n'uyu muhungu muzanye wagonzwe n'imodoka? Oya ntacyo dupfundetse ko yaje kunsura dutemberana gusa. Nta bandi bantu bari aho se bashobora gutanga amaraso? Hari abarwaza gusa ariko sinzi niba bose bazi ibyiciro by'amaraso yabo. Wowe ubaza uwo musore niba azi icyiciro cye. Niko, wowe wabuze icyiciro cy'amaraso yawe? Ntabwo mbizi. Ntabwo. Ntacyo nimufate aho bemereye mubapimishe murebe ko nta n'indwara zirimo. Harya ngo wasanze icyiciro cy'ari B? Nasanze ari B. Ndibutse D. Ubwo ahuje amaraso n'umugabo wanjye. Reka mutelefone numve ko atarajya mu misa nyure hano, mubwira nyure hano dutabare. Telefoni vuze narije kugenda neza neza ahubwo mu rwayagira amahirwe. Yagize imana kuko nimwicare. Mwicare hano. Narembuze ukuntu mbigenza rwose. Oya ntabwo nakwanga gutanga amaraso. Keretse atari gutabara umuntu. Tega akaboko neza. Gutya. Nibyo rwose. Mbere kurandenganya ubundi simba impenyereye. Harya ni ubwa mbere utanga amaraso? Ni ubwa mbere rwose. Nta wundi muntu nigeze mpa amaraso. Gira utya gato. Aho ntibibabaza? Oya humure. Yewe n'umwana agira imana koko. Ubuse nta gukererwa misa? Ndakererwa ariko ntacyo. None se gukiza umuntu se niba amaraso araba ngombwa ngo akire hari misa iruta iyo ngiyo. Cyakora yadufashije urakoze. Ubu tugiye kuyapima turebe ko ari meza tuyamuhe. Nizeye ko aramugirira akamaro. Mereye ute se sha? Ntabwo nduva mbabara mu gatuza. Uyihangane uzorohera. Atarakandi. Ihangane. Hari cya gishoferi kugeza ubu ntibarakibona.
kata cyamaze kubonga gihita cyanduruka cyakora nimero z'imodoka nazibwiye abajandarume bari hafi kumufata shanaje ndarampa mu kirwose naherutse ngonga nitura hasi nonje kugarura kenya sanga ryamya hanga kuko ntageze sinkuse nahise magarika indi modoka abantu baramfashe tukuzana hano kwa muganga cyakora ndabona kuvura neza da niho umuntu utarababaye cyane handi wazakira vuba turashize iminsi itatu gusa none urumva kandi mbere utaranavugaga sha sinzi ko nzongera kugenda neza numva amaguru yose yarashengaguritse yose humura amaguru nta kibazo wazakira vuba nejo wundi ukabura simbuka nuko rero nanyeganyije kano kabuko aho abaganga urabazi bazakuvura neza neza uruhirwa ku buryo utabikeka ariko sisha wakwiye gusiga toni buru ukagira icyo ufata ko nari nkugemuriye reka nkwegure ubiteretse aho ngaho oya reka nkwegure ubanza ugire icyo ufata aho ngaho igihe ntikiragira ese muganga yiruka kuza kureba ryari hari umugore ukunze kuza kumvura yahavuye kare cyane ni umubyeyi mwiza ariko disi mbona nyitayeho cyane bya kibyo atari ukumvura gusa bimikize rero ko nzakira vuba cyakora ntabwo nzi izina rye nibitawe kuri hano muhungu narinje gusura uyu murwayi ni murumuna wawe oya ntabwo ari murumuna wanjye ni inshuti yanjye gusa ababyeyi bawe ntabwo bari baza kugusura erega ntabwo baba ari naha nta wundi muntu afite bamwitaho uretse yewe yari yaje kunsura ariko hari n'umuntu yarebaga hanyuma agira impanuka ataramubona we ubwo abo ntibarabimenya uzabamutumireho vuba nikwe urumva woroherwa ni buhoro buhoro humura uzakira vuba reka ndebe uko amaguru ameze humura ihangane hazakira vuba rwose mu gatuza haracyakurya haracyandya ariko ubu buragenda kugabanyuka reka turebe katoye ibyo mugemuriye ni ibyo ngibyo ibisa nyabusa byatunga umurwayi ubugari n'isupu y'inyanya gusa ibi nta ntungamubiri nyinshi zibamo bitunga umuntu da kikora ibyo ndimo ugashinda ugataha nta kundi nabigenza rero mubyeyi yewe maze ntuzongere kwirwa uvunika nzajya mushakira ibyo arya murakoze uzajya uza kumureba gusa mugize neza rwose naraje kureba uko bimeze ndagaruka kukuvura ndaza kukuzanira n'ibiryo nimugoroba urumva murakoze rwose wirirwe kandi witonde sinkubagana komeza uryame ntukubagane ariko sha nubwo wagize impanuka ugomba kuba ufite impano idasanzwe njye n'ubwa mbere mbonye umuganga wita ku murwayi kuriya rwose uzi ko kuvugisha neza ukumva urakize burundu uretse ko nyine atari ibya bose hari abaganga bari bavuga nabi yaza gutukagira ate ukumva indwara irakabije mbega umuntu mwiza kugeza ubwo yiyemeza kuza yanzanira n'ibiryo ntibyumvikana rwose ntabwo byumvikana kubona ntarapfuye kandi byarashobokaga imana turi kumwe nta gushidikanya byarashobokaga da kubona rero undi muzima mvuga ukaba nawe warandaruje ku nzira kandi utanzi none uriya mubyeyi wo kabyara wo gaheka akaba anyitayeho kuriya imana turi kumwe pe ntabwo rwose nta gushidikanya uriya mubyeyi iyaba abana be bazakurikizaga imico myiza ye imana yo muri kumwe kuko ibintu nka biriya ntabwo bisanzwe maze rero ngagiye kujya nzanira n'ibiryo uriya azajya nzanira byinshi kujya usanga mu masaha saba na saa moya za nimugoroba maze tubisangire kurusha ibyo nibyo aribyo rwose ubu dufaranga nari kuzajya nzajya ngurutinze nzajya ndya ariko nzajya ngusigira si byose aho niho nibyo pe iyo nama niyo ubwo udufaranga nari kuzajya ndya nzajya ntubikaze kandi ducuruze ibyo aribyo byose bizaba biruta ibyo naryaga kure iyo nama niyo pe ahubwo uzavuye mu bitaro utize tujye dukomeza tubona ibyo twiriwe tuzaba tumushaka oya ngomba kumushaka vuba nkamubona cyangwa nkamubura maze ngataha ibintu uko bitarashira ubuse ko wagize impanuka tugiye kumureba twakongera ukagira indi ese agomba kubatera n'umwaku oya nta mwaka atera iyo abawutera mba narahise mpfa naho ibyo indi mpanuka ubwo niko bizaba bigomba kugenda reka niyivugiraga da reka ahubwo nkwegereze usamure ndashaka kugenda ubundi bugaruke ku mugoroba kureba ibyo umubyeyi aza kuba yakuzaniye ihangane reka mufashe ihangane gerageza kuko ntabwo uragerageza gerageza humura uzoroherwa vuba ngiye ngaho ube wiriwe rero urakoze naha nimugoroba nimugoroba yeee ngaho wirirwe mwirirwe
umeze ute noneho? Meze neza. Nta wundi muntu ntaza kugusura? Ntawe. Erega nta wundi muntu nzi nangaha. Wa muhungu ni wenyine muziranye muri uyu mugi? Keretseho wenyine gusa. Reka ndebe ka kaboko. Gira utya. Iyo ukageze utyo urababara? Oya. Nduva nta kibazo rwose. Yongera ukarambike neza. Ubwo nta kibazo kinini kirimo. Oya ntacyo. Kariya kaguru niko kashigishwe cyane. Ariko nako humura kazakira vuba wongera ugende neza. Ubu bizafata nk'igihe kingana iki? Bizafata nk'ukwezi kumwe gusa. Yaba wowe kiryamye aha ngaha. Ntabwo ari igihe kirekire humura da. Ko hari abahamaye imyaka se. Mama azagira ngo narapfuye. Mbese ntarabwira wa muhungu ngo atume ku babyeyi bawe? Oya. Yakuka umutima maze bikamumerera nabi. Naso ntashobora kuza se? Nta datangira. Yoo. Umwana mwiza nkawe mbese ntasugira. Yitabye Imana umuzi. Ntabwo uzi niba ariho cyangwa niba yaritabye Imana. Ntabwo umuzi? Ntabwo umuzi. Sinigeze menya n'uwo ariwe rwose. Nzi mama gusa. Kariya ngo mutuye he? Dutuye kuri Goma muri Zaire. Ariko mama na papa bo ngo bavuka mu Rwanda. Kubera ko dutuye hafi y'umupaka cyane, njyana na mama ku Gisenyi kenshi cyane. Aha niho nzi neza honyine. I Kigali mpageze rwose ndahamenya. Ibabazwa n'ibyo tuvuze. Reka ndetse tubyihorere, uzaba ubimbwira neza wakize, urumva? Humura nzagufasha. Murakoze rwose. Ngaho yeguka gatoya ushyikira ibiryo wirire. Dore n'amata nizeye kuyanywa. Murakoze rwose. Ariko se ibisoro byose ni ibyanjye njyenyine? Ni ibyawe wenyine, witonde urye uhage. Sinaherukaga kurya ngo mpake. Yengiye kureba abandi barwaye, rero ndagaruka kureba ko warangije. Murakoze. Mbega ibiryo! Sinama ndabanza ibihe. Ndahera hehe? Ifiriti, umuceri, ibishyimbo, inyama. Mirose katinze ndabigenza newe. Ndabisigaza mbere basungu. Ariko sinaruta mucura. Nubwo bwaba ari ubusa bwose nkanzwe ubu ngubu ari byinshi. Ese shaka kubivugisha bite? Reba ibi byose da. Ibi byose ni ibyo yakuzaniye? Ibi byose. Yampaye nka cyangwa nawe araza kuryaho? Oya, ni ibyanjye njyenyine. Dore ibiryo atari bigereke za nyanya zanjye z'amafuto. Reka dutangire tubyihereze bishyushye. Ngaho gira. Ese ndayirahira. Mbona ku byubonye. Biryoshye bite? Ibiryo birakaranze pe. Cyane. Bikaba bijanika mu mazi gusa. Ntabwo ngo tubwire imikanda kugira ngo bikwirwe mu nda. Biraryoshye. Watumye no ku nyama ngo wumve. Cyakora birakaranze pe. Ureke babone babijandika mu mavuta maze bakabikuramo bidahiye maze bakamuha amafaranga yabo. Atameye no kunyama ngo wumve se. Nta bitangaza pe. Reka tusi ntacyoroshye. Ndebirizi dodo. Bamukaza zindi bamwe batajya zimwe basuka ku muhanda. Ubwiza rero shaka. Bakandagira. Imbura budo zigiye kwa mbita na mu rukiga barahabeshyera. So ubabare uracyabwumva ra? Ashke. Ubabare. Ariko mu buryo bari rwaye yiza ririmo nayo. Sha, nuko ntabifuza ko nyina wundi yamuberenye na. Ntahunge. Ngo ndukifuze pe. Yaba utamufite nakwemera ko amusimba uriya mubyeyi rwose. Yavugishaga n'ubumwe nyinshi, maze nkumva ububare buragabanyutse neza neza cyane. Afite impuhwe cyane rwo, uriya mubyeyi afite impuhwe. Yaba udafite mama nakwemera ko amusimbura. Afite impuhwe nyinshi, reka nawe yagukundira. Aha. Nsengiye kurushya rubanda. Aha ngeze nshobora kwitunga nabi ariko nkabaho. Izo mpuhwe tubona hano ntabwo zamara icyumweru. Oya, uriya we ntasanzwe. Ntacyo amuhindura umutima. Yakora aragukunda ibyo aribyo byose, aragukunda pe. Urabizi? Mama, ndumva nijuse. Reka mpaguruke. Oya, haguruka gato. Reka mpaguruke. Maze ukinde. Ese n'ubicu, ndumva byagiye n'uruhande rumwe. Ahubwo. Reka ngire ngende. Atansanga hano akagira ngo nza kukwambura ibiryo byawe kandi koko ari byo. Reka ibyo ntacyo. Ibyo ntacyo. Ubwo si byiza nuko nabisigaza amazi bigapfa ubusa. Nzajya nse kigiye ku mugoroba na saa saba ku manywa, sibyo? Kugeza igihe uzakirira cyangwa uzi ariko sha ubundi uzihamire mu bitaro upfa kudapfa gusa, uzihamire mu bitaro nzageza tubona aho dukomeza kwirira, sibyo? Ariko sha Miro, nubwo twarya twagira urumva
wowe uri hanza ucyuke ndagutekereza undebera ko hari umuntu twaba dusamazura bahata cyo ibyo nabyo yee nzabikora uko ubishaka nzabigufashamo da yee cyako ndabona nawe uzakira vuba ngaho reka nyaruka atansanga hano uzakira vuba nta kibazo yee reka nyaruke yee ngaho uramukiye Kavama, urabona ibintu byanjye bitariyongereye reba. Ndabibona byariyongereye cyane. Ubundi se numva uko wabigenje. Ubwo nayo mvishe impamvu se? Oya, ni iyihe? Ni uko naherukaga kubikoramo ngo ndagura inyanya n'ubugari byo kurya. Uriya mubyogera ngo ntiyadukoreye. Ni byo koko. Reka ibyo yadukoreye ntawubwira undi ngabyumve. Uretse n'ibyo bintu kandi wari umaze no kuba igisore kinini. Ariko nanjye ni uko da. Nanjye nabaye igisore. Umuntu we ntiyakumenya. Uretse ko numva ntacyo bimariye nari nabona tata. Numva ibintu binyobeye koko. Uravuga ibyerekeye gushaka so ibyo kumushaka rwose numva binyobeye umva nawe aho nabereye mu bitaro wambwiye ko nta muntu n'umwe wigeze ubona dusa haba mu nzira ndetse haba no muri za kiliziya ashwida gusa koko nzabigirane oya ubwo ni ugutaha ukajya kwiga ubundi nyoko baragutegereje cyane kandi yari ahangaritse ntiwambwiye ko waje atabizi ashwisi nabimubwiye iyo mbimubwira ntabwo ari gutuma nza ashobora kuba yarabiketse abonye mbuze kuko nari narigeze kubyivugisha ariko ntabwo nari nkomeje yego uretse n'uko wagize iyi mpanuka ntushobore gukomeza gushaka nawe undi ntiwari kumubona umuntu utazi ishusho izina cyangwa se aho atuye mujye nk'uyu urabona wamubona uvuze koko nzashobora kuba ntamuzi pe ntazi n'uko yapfuye byibura ngo bigire inzira cyangwa nzongere ngaruke undi mwaka ehe n'ubundi inyoko azajya ahora gucunga ntazatuma ugaruka mama ntashaka kongera kumubona bibaho ese ubundi yaje kumukurebera umenya ahari barahemukiranye ariko si nk'umwanya kuko umuntu azira iki reka nanjye sinzi ko nzabona imbaraga zo kugaruka kumushaka nkibuka umwaka winazanye ariko nzagaruka y'ubusa yandushya data yandushya kubona koko ndararwa ntambi inzara ikanyica ngasabiriza kubera we nta n'ikibi nigeze mukorera koko ubu siyo ntakugira simba narapfuye cyangwa nkiba kwiba ehe uzakinisha ikindi washoboraga kwiba bakagufata bakaguhatahata ntibazamenye n'irengero wenda abo ngabo bari kuba bampuye utwabo ubu se data we yampuye iki koko agatuza kanjye karenze gushenjagurika gutya atari ukubera we ese ubwo ntazi ko ndiho koko ntazi ko yambyaye mfasha ubwo se yamubwiye iki niba afite abandi bana yabuze ntahashyira ibyo bose yanjijije iki simfite amaraso nk'ayabo mama yambwiye ko kandi ko nsa na papa w'unguwo cyane cyangwa wenda we ntabwo azi kudusa nubwo yabimenya ni hahandi niba nanyangage nzakomeza mukunde shamiru ndamukunda kabiri gatatu ndamukunda nashaka azafata ntantekereje nzakomeza mukunde nubwo ntamuzi shahuriye urwo rukundo ni nk'imvura igwa mu ishyamba ahubwo reka nkubwire umuntu ukwiye gukurwa n'uriya mubyeyi wadufashije muri iyi minsi yose watugiriye neza cyakora koko nawe urukundo rundi njye naragize mbuze uwo ndwereka ndarureka burundu uriya mubyeyi nzamukunda iyo aturwanyeho bikabije pe nubwo numva birenze ubwenge bwanjye n'ubungubu kuko numva birenze ubwenge bwanjye uvuze ko ibiruhuko bishize nkaba ngomba gusubira kujya kwiga sinkwiye kujya kumusezerera maze nkanamushimira bwa nyuma ibyo nibyo ibyo birakwiye ariko si tuzamusanga ku bitaro kuko tutahazi mva dukwiye kumusanga mu rugo ikibazo ni ukuhamenya gusa reka mubwire numvutse igitekerezo ejo saa sita sazajya kumureba ku bitaro mfite agapikipiki hari umusore uzakantiza ntabwo azakanyuma ndabizi noneho imodoka yinjiyemo nyikurikire mpaka kugeza avuye matashye ubwo tuzaba tuhamenye maze tuzajyayo usika aribyo koko ubwo turaba tuhamenye tuzajyayo saa cyenda azaba ari mu rugo kazaba ari ku wa gatandatu ariko rero umuntu watugiriye neza kuriya twagombye kujya hari ikintu tumushyiriye twamushyira iki abantu nkabura ko bafite ibintu byose ikiba adafite twamuha ni iki ikibazo nawe kiri ubu se muri utu tuntu twanjye koko nta kintu kirimo yewe nta n'udufaranga afite twagura icyiza adafite tubigize dute rero ngo rero icyo twamuha cyaba ari urwibutso ubusa urumva yeee sisha niko wakwifotoza twembi maze tukamuha agafoto kacu eee siko ari byo nibyo uzi ko ibyo koraro uri umugabo rwose kora ahangaha icyo ni igitekerezo cyawe ahubwo reka tunyaruke ni ukunyaruka maze ejo tukagenda tukabitunganya saa cyenda umuntu akabwira ko byihutirwa bakayagira vuba tukazayimushyira icyo ni cyo kintu atabona mu byo afite byose yeee
injira. Muraho. Muraho. Yego, muraho namwe. Kava maha, muraho. Muraho. Yego, muraho nawe miro. Muraho neza. Yego. Murakoze. Nikoze kava maha. Ndumva merewe neza warakize rwose. Yewe ndumva meze neza. Narakize cyane. Yewe ni byiza rwose. Turi na kakaguru na ko do. Karakora. Karagenda nta kibazo. Ni byiza cyane. Karakora. Mwa kabyere se ngomba he? Iyo nkawo yuko agenda mwa kafanta. Ye ntacyo rwose. Nka nze mbazanire. Urabona ibintu biri hano. Natangaye. Nta handi hano nari nabibona. Nuko nawe twari twabura hakomeye urumva. Nange numawe. Ubwo mwishuko ko harushanga ubwiza ntabwo mbihamya nanjye harindi ijuru ntirigiri maze rero naza ndahitamo aka gafoto kategure arashe narimba kumbuye rwose natwe nuko kubona rwose warakize biranshimishije kavana nanjye narishimye cyane abaganga ni abantu beza cyane mwakire murakoze muryoherwe murakoze amakuru se yandi ariko imeze harya ubu ngubu iwanyu ntibigeze ubatumaho ngo ubabwire ko hageze impanuka oya nanze kumukura umutima azaba abimenye ubu ngubu ngiye gutaha nzagenda ejo ahubwo yaraje kubasezeraho tukaboneraho kugira ngo tubashimire neza mwatugiriye ariko ntabwo twabona uko tubivuga aho mu bikorwa cyangwa se mu magambo gusa ahubwo twabateguriye aka gafoto twagira ngo tukabahe kubabera urwibutso mera agafoto keza k'abana beza murakoze ishenge mwembi mufatanye uzi ko musa wagira ngo umufindi umwe rwose ubu ntacyo mufanara aya ntacyo kenshi abantu bake ntacyo mufana ni keza cyane cyakora rwose mwaramfashije bitavugwa nta kundi kuntu nabona nabashimira imana izabampembera ntacyo bitwaye rwose mwiriwe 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 kose muraho neza muraho yewe ni wabana nanyaganye ngo kubitara na mugenzi we uyu se niwe kava amahanga niwe kava muraho yakize rwose byanshimishije uyu se we yitwa nde nitwa miru muraho miru muraho cyane komera komera umugenzi we nyine baba yagiye yamwitagaho cyane hey warakize neza shaka ubu ngubu narorohewe rwose nuko shaka ahubwo ejo nzataha ni byiza rwose ntitwari tuje kubashimira ko mwadufashije ejo azagenda tubafashe biki ahubwo ni byiza ubundi se ko abantu babereyeho gufashanya reka n'abana beza rwose kandi bitonde dore n'agafoto ye agafoto batuzaniye ngo kurwibutse ukuntu babitekereje ese washa muri abavandimwe ko musa ntacyo dupfana bishoboka murasa cyane rwose ntacyo dupfana reka rwose ubitegereje muri abavandimwe cyane nuko washa aho duhuriye muri abana beza rwose reka mbe ikibira bintu ndaje tuganire oya nanjye nyarukiye mu gikoni ndaje mube muganira nawe urabona uriya ni wa mugabo neza niwe namumenye wa wundi wanzanye ikintu azaga sinabikubwiye niwe rwose namubonye nubona niriya nkuvu iri kutumena nakubwira sinabikubwiye ubona bitekereza warabibwiyeho uzi ko igaragara cyane niwe rwose nahuye ishika ndabona agarutse arakize icyo mbwira akazi akora ndabona agarutse ese washaka ko mutamu turanywa Nimumwe rwose nta kibazo barabonye n'akanya. Yego, yinjira. Wireza abantu? Eh. Bravo habishu. Kamera. Eh. Amakuru ki? Sha ni meza. Eh. Muraho namwe ba? Muraho. Muraho neza? Muraho cyane. Cyangwa ufate kuri ka byeri. Eh. Akose. Abana sinabaye ko mbona ari ubwa mbere mbabonye hano nzabando. Eh, abana ni ubwa mbere. Ntabwo ni n'ubwa mbere wagera hano nanjye sinarimbaze rwose ariko usabana ko mbona musa ntacyo mupfanara reka da ntacyo dupfana rwose ashwi sindakubwiye ko wacu nge muhungu njyenyine mbeha bicu mwere waje ryari se usanze aribwo nkigera hano da sinari
cyakora rwose usanze umugabo arimo arambeshya arambeshya ngo abahungu ntacyo bapfana ariko cyane cyane umuto ntacyo bapfana ariko basa koko reka barasa cyane nabona nanjye bwa mbere nabonaga hari umuntu basa ariko nkibaza uwo ari we mu mutwe wanjye simubona dore n'uyu mugabo we zabandura urabivuze nsanga niwe neza neza yewe abantu bapfa gusa ntacyo bapfana ra reka nayo ariko usubwo murabivuga mukomeje koko nawe byirebera ubwite rwose witegereze uruhanga ni wowe izuru ni wowe umunwa ni amaso ye sinakubwira barasa ni ukuri ko ntazi uko nsa nawe gusa se ndabyitegereje mbona nibyo rwose barasa ariko mbere hose naruraga hehera aho da urabona iyo mbibona genyine mwari kuvuga ngo ndabeshya wowe ntabwo ubeshya rwose barasa yewe ahubwo nzabando niba guhindurirwamo wirebe niba wariyibagiwe rwose abana murasa uzi ko kuko ari byo ariko uzi ko murabivuga mukomeje koko kandi ukore nuko nyine nta wuti nta muntu wireba ahubwo ndabona ahubwo gahoreba neza nawe murasa niko sha sinaba ntazi uko usa nkumenya abo dusa rwose niko sha we mukuru wanyu ni he karama iwacu ni ikibungo muhe komine muri komine kigarama aho ko muje komine aho wenda ntibamuva indimwe niko sha izo ni indera nta data ngira yarapfuye se ntabwo nigeze bumenya sinzi niba yarapfuye wigeze umumenya ntuzi niba yarapfuye oya nta kintu bigeze bamubwiraho ntabwo mbizi mama wenda nawe nuko ntawe mfite oya we yitabye imana nkiri muto yanarerewe kwa sogokuru cyakora ndamwibuka kuko nari mfite imyaka itanu yitwaga nde yitwaga nyiramanadera nyiramanadera iyi ni ryo zina rye nyiramanadera niwe nyuko niwe niwe furaye ni yajya nyine yitabye imana nta wundi mwana byashya hanyuma wesha ababyeyi baba bariho njye mama ariho ariko data we ntawe ngira yitabye imana ungana iki ntabwo yitabye imana ngo ariho ariko usibye ko ntamuzi ngo ariho ariko ntumuzi abahe mama yambwiye ko abi no mu rwanda nyoko se wabahe njye na mama tuba muri Zaire kuri goma hanyuma se bakaba mu rwanda niko mama yambwiye yambwiye ko iwabo kavukire ari mu rwanda ahitwa i Butare njye rero aho ngaho ntabwo mpazi nasa saba i Butare oya we ngo abi ni Kigali nyoko we yitwa nde yitwa Kayitesi Yudita Kayitesi Yudita Kayitesi Yudita niwe nyoko uramuzi niwe mama aha ko ndumva abo bantu ko ndumva abo bantu usa n'ubazira aho da mada tuvugane gato habishu ndaje ndabanganira n'abana banyi nabo se ko numvise usa n'ubazi naho si bene wanyu ntabwo ari bene wacu ahubwo nibyo nagira ngo usobanurire cyakora ndabanza kugusaba imbabazi kuko ntabwo usobanuye hakiri kare ryari ibanga ryanjye njyenyine nubwo ntarabyumva ndaziguhaye uwo nyiramanadera ntacyo dupfana ariko haba ni mu cyerekezo cy'iwacu muri komini imwe tukiri bato rero twigeze gukubagana nari mfite imyaka 17 nibwo uriya mwana avutse nibyo se n'uwawe nibyo rwose simbishidikanya ayiwowe uretse ko avuka icyo gihe nari mu ishuri ntashobora kugira icyo umumarira wakaba yarabaga iwabo imuhira hashize imyaka nk'itanu yagiye gushaka umugabo kure agira ibyago apfa amaze iminsi mike ye baba we ubwo nyine nibwo yasigaga ko ari agapfubyi kuva icyo gihe sinigeze menya iby'uwo mwana kugeza muri aka kanya wabaye umubyeyi gito bigeze aho ngaho koko ubwo se watinyaga iki ndakunda rero yego mbere ukiri umunyeshuri ho birumvikana ariko se aboneye akazi n'ibintu kuki utabajije aho waba wahora n'iki uruzi igihe cyose twamaze dushaka akana koko aho kugira ngo amaraso yawe yandagare wari kumbwira ko umufite mbere y'uko tunasezerana nkabyanga cyangwa nkabikunda ndemera rwose ko ari ikosa rikomeye nakoze nayo mpamvu natangiye gusaba imbabazi mbere nakekaga ko mbikubwiye wabyakira nabi kuri njye rwose urumva ko wibeshyaga cyane mvuze ngo ndagukunda ariko umwana wawe nkamwanga ndumva ntaba ngukunda by'ukuri yego mubyaye mu bukubaganye nk'uko wabyivugiye ariko ikosa rikomeye ni uko utamugaragaje ngo umwiteho munere kandi uzi ko ari uwawe rwose abona ko zikosa rikomeye koko rwose ntuzigere wumva ko nari kubifata nabi uzi ko hambere ahangaha nari nakubwiye nti aho wavana umwana hose uzi ko ari uwawe namukunda rwose ntabwo ko ari ukugukinisha rero ntacyo cyakora imana iramutuzaniye tubyishimire ahubwo
uriya muto wese ibyo ni ibiki? Uriya muto nawe n'uwanjye nta shiti. Nibishoboka ngo iki? Imana isingizwe we. Birashoboka se kuko ibyiza nk'ibi ngibi byaduhurira koko ko icyarimwe? Yo, he? Byari byarihishe he? Shu. Cyakora madamu. He? Ibi bintu bimaranye igihe kirekire n'abazo bambituruka mu rugo. Nuko wimbabariramo rwose. Ubone nerashiriye imbere. Nta kibazo. Icyo napfaga n'umwana rwose. Ahubwo reka tugende ubibwire. Yo. Umubyeyi we. Uri umubyeyi koko. Tugende mbibwire. Habishuti rero. Ndakumva. Uyu munsi inyenyeri ebyiri zirirana zabonekeye mu rugo rwanjye. Reka si inyenyeri rwose n'igihe. Miruho nawe Kavamahanga. Karame. Nyuma y'imyirondoro yanyu mwavuze mu kanya. Namenye ntashidikanya ko uretse no gusa ahubwo mwembi muri abana banjye. Papa mwembi muri abana banjye. Nuko na papa nyigira rwose. Muraho papa ari we ngiye. Nuko rero gushatse ko. Reka ubundi atakaye rwose. Zabandi. Ni koko sa abana banjye zabandi. Papa kandi nawe ari basuye batazi. Ni igitangaza rwose. Umwana yabazanye ni kubintu. Ni wowe. Nuko na gushatse ko. None urambonye mwana. Ni Imana ibishatse.